Agiye ati Yagiye, uwo bita Kadime we yagiye, ni urucabana. Kadime yagiye, ubu tuvugana yanamaze kugera muri Senegal. We yaragiye, yagezeyo. Yarageze kugera. Baramubwiye bati: "Niba wifuza amahoro, Ashinjwa itahire." Ashinjwa iki? Gutanga match. Baramubwira bati: "Match nk'eshatu watanze ku giti cyawe, igendere." Igendere. Tuhacane wazima. Yego, hanyuma undi ni mugenzi we, nawe ntabwo agomba gusigara, ndi kuri yo, kuri lisitanye namufiteho. Ndi kuri pasi. Patient. Patient ni ikibazo cy'umusaruro, umusaruro rwose. Wese umufiteho? Eh? Wowe umufiteho kuri lisite? Patient. Ntabwo tunguwe. Patient, urumva ngo aba bakinnyi dufite. Umunayibera atunguwe. Patient arantunguye ariko. Nawe aragenda yongeramo gake gake. Ariko Patient birumvikana ko umusaruro we wari nkene pe. Urumva? Anayitwa Nsabimana Aimable, Amabirisi Aimable Nsabimana. Yarasigaje umwaka umwe w'amasezerano, ariko arashinjwa iki? Kugumura bagenzi be. Icyo ni icya mbere ashinjwa, akongera agashinjwa kujagaraza komite, niko babyise. Bwa mbere na mbere yahagaritse imyitozo, urumva? Kujagaraza komite. Kujagaraza komite. Reka nguce mu ijambo. Hari umugabo, hari amakuru avuga ko hari umugabo wigeze kwandikira ibaruwa bamushinja ngo kuyobya ibyogajuru. Abahungu bazanyica pe, ngo arashinjwa kujagaraza komite. Iyo mpamvu ibaye iya kabiri ku yindi narinzi y'umugabo wakoraga mu bintu bya tekinike, bakamushinja ngo kuyobya ibyogajuru. Impamvu kuyobya ibyogajuru. Urumva iyo statement ibera koze kujagaraza komite. Cyane. Yajagaraje komite bwa mbere, avuga ngo hari amafaranga bamufitiye, ahagarika imyitozo, urabyibuka? Sezero rwose ikiri mbisi. Icyo gihe Mabure ameze neza, nawe areba uburyo ameze neza, aheraho ahagarika imyitozo, bigora komite. Binavugwa ko yanagumuye bagenzi be. No kugumura bagenzi. Bavuga ati: "Iyi myitozo tuyihorere kuko baduhembye." Twagiye akise. Yes, akaza uwo bita Bugingo Hakimu, BH 24. Hakimu yamaze gusinyira ikipe imwe imbanziriza amasezerano. Hari ikipe ngo yasinyiye pe. Pre-contract. Yaranabibabwiye Hakimu, yabishyizeho umucyo, aravuga ati Hano mu Rwanda? Hano mu Rwanda. Ni i Kigali. Ngo bagiye kumwongera amasezerano, aravuga ati: "Rero njyewe." Urayizi se ngo uyimene hano? Ikipe havugwa iki? Havugwa APR. Havugwa APR ko yajya gufasha Claude kuri gatatu, ubwo bakaba abakinnyi babiri nyine bagomba guhanganira umwanya. Rwose yababereye imfura, aravuga ati: "Njye sinkihari." Ni icyo ashinjwa. Ombolenga Fitina. Fitina ashinjwa iki rero? Ashinjwa gutanga amakuru y'ikipe. Twabigarutseho. Kuba adversaire yamugeraho, gutanga amakuru agatanga y'ikipe amakuru kuri y'ikipe. adversaire, no kuyobya nawe umuganga. Abareba baravuga bati: "Umwarimu wacu twari dufite Umurenga yaramuyobeje, amujyana ahandi hantu kuri adversaire." Izo ni iza ndani z'abareba bamenye. Kuyihe match se? Urumva, ibyo byihorere. Ni kuri derby. Urumva? Kuri match ya Peace Cup. Bavuga bati Finali. Finali. Kabisa. Yarebeje umuganga wa Rayon. Bana. Aravuga: "Turiya muntu ni wari umaze iminsi adufashe izi match dukubise, nimutamutwara ntabwo tuzagera ku byo twiyemeje." Urumva unomborenga, hakaza Kanamugira Rogers. Roger arimo. Roger baragira bati: "Tugiye kujya muri CAF Confederations Cup, dukeneye nimero 6 kabisa Bakoze utandukanye n'urwego rwa Kanamugire Bakoze Roger." amakosa. Urumva? Urumva? Bakoze amakosa akomeye. None se ko bose bajya babazana tukabona bari hasi, Kanamugire Roger bikarangira n'ubundi Kanamugire umukinnyi Roger mwiza W'umunyarwanda. w'umunyarwanda ukiri muto, w'umusore w'umuhanga. Abafashe umwanzuro wo gukura Kanamugire Roger muri Rayon Sport, mufashe umwanzuro utariwo. Bisubireho. Sha, nanjye ndabona rwose Roger Niba Kanamugire Roger mwamushyize kuri lisite y'abavamo, Arashinjwa iki mbere na mbere? No nyine urumva bakeneye Donc ni calibre. Uvuga ngo nta kosa we. Nta kosa rwose, ni calibre y'abakinnyi Ni bakeneye. calibre. Ni calibre y'abakinnyi bakeneye. Ndakubwiza ukuri, Abakinnyi b'abanyarwanda ni imari. Kanamugire Roger, umwana w'umunyarwanda uhamagarwa aho rukomeye agatabara igihe ba Richard bara baravunitse n'abandi. Oya, n'ahari amarotation N'amarotation y'abanyamahanga ni iki? Umuntu bita Kanamugire Roger yagutsinda, yagukinira match zimwe na zimwe za Marine, za Etincelles, zande zande, za Muhazi, zande Ushobora no zande. kutabanza ariko ni backup Ariko nziza, yaba ari backup ndakubwiza nziza. ukuri, niba hari umuntu wamushyize ku rutonde, Ariho. ndakunenze. Ariho. Sinzi uwo ari we, ariko ndamunenze Urumva? rwose. Icyo na Araza umuvandimwe w'umunyamari witwa Suleiman Dafe. Arashinjwa kuza afite imvune rwose. Akayihisha. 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 Yaje ngo yaragudutse pe, yaje nta buzima afite. Cyane. Ariko ubundi iyo bakora test médical ubanza batari no kumuha amasezerano. Yahishe amakuru. Yahishe amakuru. Yahishe amakuru yuko yavunitse. Test Eberi médicale. Wagira ngo yakoranye n'inzego z'umutekano n'iz'abaganga. Iperereza rye. Test médicale. Ariko Amakipe yo mu Rwanda ajya akoresha medical Ibere, test. ibintu byo gushaka inyito z'amakosa ubigendemo gake. Ashobora kuza kuvuga. bigize icyaha. Akaba yakurikiranwa n'inzego. Afande Murangira. Eferi uburyo arimo kubimanuka, banza ari inzego bakoranye rwose. Urumva? Ariko si Oya. ikipe mu Rwanda ikoresha test médical ari Gasogi yonyine, Gasogi United. Buri mukinnyi uje akora test médical. Rwose Dafe yahishe amakuru, yaranavunitse. Aha, hanyuma akaza n'umuvandimwe Musa Haruna Majaliwa. Musa n'Amajari yaragiye, yananiye ikipe. Ariko ariko bigomba kuba official. Nawe yateje imvururu muri komite. Yarananiranye. Nawe yarajagaraje. Yarananiranye Hanyuma cyane. abandi nabo Yagaragaje komite. harimo Master. Master. Umwana w'ikipe se baramureka? Umwana w'ikipe. Undi ni Haji, nawe agomba kugenda. Haje bashinzwe iki? Baretse gatoya twumve. Haje ashinzwe Haji nawe ashinjwa kuvugana n'amakipe hagati muri saison. Uvuga ngo kuvugana n'amakipe amushaka hagati muri saison bikamusubiza inyuma. Bigatuma atakaza concentration. Haji ashinjwa kwigumura. Haji ni umukinnyi Rayon Sport yatekerezaga kongerera amasezerano no kumuzamura. Haji yabonye umwanya ubanzamo muri Rayon Sport, atangiye gutsinda ibitego. No mu Kudesida Mavubi ama match. yatangiye kuza. No mu Mavubi yatangiye kuza, ajya kubwira komite ngo munyongeze umushahara. Noneho mu gihe babikonsideraga ngo batangire kureba aya mafaranga bamwongerera n'ayo yasabaga, Haji bikiri muri process ahimba imvune. Muri iyi mikino ya nyuma murabizi ko atakina, ahimba imvune ngo yaravunitse. Ngo y'urutugu, yabeshyeraga ngo urutugu. Ngo ntabwo yumvaga neza Baravuga ku rutugu. bati: "Haji uyu muntu twarimo turatekereza kongera amasezerano akabeshya, ntabwo ari reliable." Nicyo ngicyo rwose. Twagiye. Yes, abandi bagomba kugenda nabo kandi baje nyuma bikananirana ni Asanana na Jalo. Sha, Rwose ngabo, Asanana nta urwego rwabo ruri Njye hasi. rwose Ntacyo bashinjwa, n'urwego ruri hasi. Asanana dukuyemo imipira njye nawe. Sha, wasanga rwose Umudomino n'umurusha. Andusha Amurusha six packs. Andusha one pack. Urumva? Ari hasi cyane asa Undi, na nasa. ugomba kugenda, bari baranamutije birumvikana, ni Ganijuru, urumva? Ama ni ikipe. Amutije muri Ubwo Vision. nawe azagumayo, azashaka indi. Ajya mu cya kabiri, biragoye, Undi bashaka ugomba indi. gusohoka ni Sefu. Ego, Sefu. Sefu nawe n'urwego. Sefu asoje amasezerano kubera ko yarasinye umwaka umwe, asoje amasezerano. Ubwo rero ntabwo bifuje kumwongerera kuko Ni urwego Yes. nyine. Ni urwego ruri hasi. Undi ugomba gusohoka ni kapiteni Kevin Muhire, nawe agomba kugenda. Kubera Kevin Muhire asoje Ariko yantunguye. amasezerano. Kevin Muhire buriya arasoje. Ntabwo bifuza kumwongera. Noneho ntabwo ari kutabyifuza. Kevin nk'uko bisanzwe buri saison irangira afite ikipe Yo hanze. bavuganye yo hanze, akababwira ati rero Arabanza akajya gutera amezi nk'atatu, akazagaruka muri Rayon Sport. Oya, nkubera aravuga ati biramutse bidakunze nakongera amasezerano, amasezerano. Ariko ku kigero cya 95% ngo byarakunze pe, yamaze kubona ikipe azakina yo hanze. Nta kuntu bitakunda kuko n'aba agent ba ekipe ya El Merreikh baje kumureba, 200,000 by'amadolari. El Merreikh. El Merreikh yo muri Axel, ibyo bintu byawe. Niko bimeze. Aya, nuko El Merreikh. 200,000 Nari by'amadolari, 200,000 by'amadolari agomba Muri kugenda. Sudani? No caba. Kevin Muhire asize n'ababwiye ati mujye rwose mushyira hamwe. Yabahaye ubutumwa, komite yahaye ubutumwa, aravuga ati ntimugacike intege hagati muri saison, biriya bintu si byiza, Amagambo kandi mube hafi atarakunzwe rwose n'abareyo kandi mube benshi. hafi y'ikipe. Ariko ari amagambo uburyo ariko ari yatangaje. amagambo yariyo ni gute match ebyiri za nyuma za wikuro murabizi ko ari njye wazikoze i Nyamirambo. Twarazikoranye. Match ya Vision twari turi kumwe, match ya Vision Iya Bugesera, iminota 33. Ya 33 ya Bugesera haje Perezida Tadeyo na Roje umwungirije, bo baraje kuko Si bo bari bemerewe kubera ko cyari igihano, nibo bari bemerewe. Ariko kuri match ya Vision ntawaje, kuri match ya Gorilla ntawaje. Nta muyobozi wa Rayon Sport uhari. Yes. Hari Eric Gisa. Hari Gisa Eric Irambona. Technical administrator. Hari Noneho hari Niyo za bagenda ndani bari. mutamenye, turi kuri match ya APR na Musanze ejo bundi ku Mahoro. Aya. Ngewe muri kamera zanjye z'umutekano, na muri match. CCTV cameras, urumva nagize gutya mbona umuntu witwa Tadeyo, urabona muri za kaburimbo z'inyuma ya stade hariya. Kuri match ya APR? Ari kugenda ebana mwendo wa pole kabisa, gake gake. Kuri treble celebration. Gake gake ari gukata ari inyuma, ahura n'umuntu umwe w'inshuti ye, aramubwira ati: "Perezida, bimeze bite ko utaza kureba match kandi ko ufite invitation?" Tata aramubwira ati: "Have, have, hari utugahunda tw'akazi njemo hano, hatagira n'umuntu uzavuga ko wambonye." Babonye hano. Ese, oya, Bacitse match ya Rayon intege. Sport yari kare. Kuba yareba match ya APR, nta ibyo njye numva nta kibazo kibirimo. No, Ahubwo ikibazo niyayirebye rero. kiri kuki atarebye match y'ikipe ayoboye. Nibyo Kevin nyine yamubwira. Aho kuba yareba match ya APR, njye numva nta kibazo. Byaranze, bari arega bacitse intege sha, bacitse intege nako. Sha, Kevin, abasaza bahaye Keve ubutumwa rero kabisa. aragiye, nubwo bareba batabyishimiye, bari baravuze bati Keve ntabwo.